Allo? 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 Oui. Stab, umeze gute? Ni sawa. Njyewe nyine hari umuntu wampaye nimero yawe ngo wandangira akazi. Wowe witwa nde? Njyewe nitwa Alice. Ushaka akazi k'iki se? Diplôme se? Sha, wapi, nta diplôme mfite, narangije mu wa gatatu, ariko nyine mfite nyashi, nzi no gukora private show. Private show se ni ibiki none umwuka byawe? Ngo komana yanjye gusa ntabyo uzi. Ni uguteka se, ni ugukora iki? Ego komana. Ninsobanurira numve ko hari aho wenda byo nakutangira. Nyine private show ni ukuntu wenda ushobora kuba washimisha umugabo nyine mugakora private show nyine, ibintu byihariye nyine, show. Ndumiwe. Ubwo ni ubusambanyi yose kese nimba ari wenda nkurangiye nk'ibyo mu bumansuzi muri bare cyangwa mu biti byose. Mbese ndashaka akazi k'uburaya cyangwa ubumansuzi? None se ubwo se hari ahantu se ibyo bintu bajya babikoresha mu Rwanda, wenda nk'akazi bakagahembera ku kwezi? Sha, ndumva nkawe rwose sinzi ibintu uri kuvuga, ntabwo byerekeye. Ubwo ndumiwe. Sha, Ibyo bintu kugira ngo umuntu agushakire akazi ngo ufite nyashi, ngo uzi gukora mu private show, koko ibyo bintu ibintu hari ahantu bikora koko muri kino gihugu we? Ese ego ko mana yanjye, sha, ubwo waransekeje, ubundi uba hehe? Ahubwo naragowe ngewe, ubwo biba binandenze ubwo. Nta kugorwa, ubundi uba hehe? Ubundi wowe i Kigali? Urifashe urampamagara ngo ufite ngo.